Reka mbashimire cyane mwe mwese umukurikiye Buwiz TV. Nizere ko muri kugira umunsi mwiza. Mwe mwese mwakoze subscribe hano. Muri abantu bakomeye cyane, ariko nawe niba utarakora subscribe hano kuri ya Buwiz TV, yikore muri akanya kugira ngo ujye ubashe gukurikira amakuru ryatandukanye abagenda vugwa hirya no hino mu bice bijya bitandukanyije kugezaho amakuru y'imikino. Ariko ingi ni inkuru mbi igezweho muri aka kanya muri sport, by'umwihariko ku bantu bakurikirana shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda. Uyu mukinnyi witwa Aho Yikuye Jean Paul uramuzi, akaba yarazwi cyane nka Mukonya. Namakuru y'urupfu rwe atugezeho muri aka kanya. Myugariro wa AS Kigali Aho Yikuye Jean Paul Mukonya yitabye Imana nyuma yo kugwa mu kibuga agonganye n'umunyezamu akamira ururimi ubwo bari mu myitozo. Iyi nkuru mbi mu muryango mugari wa sport mu Rwanda yamenyekanye kuri uyu wa gatandatu w'itariki 6 Nyakanga muri uyu mwaka wa 2024. Mukonya bivugwa ko yari mu myitozo mageragere, yaje kugongana n'umunyezamu Amira, nyine ahitamira ururimi bagerageza kurugarura biranga, aribwo bahita bamutwara kwa muganga nyine muri ako kanya. Uyu mukinnyi wakinnye amakipe arimo Kiyovu Sport yajyanywe mu bitaro bya CHIK kugira ngo yitabweho n'abaganga, ariko ntibyakunda kuko yaje guhita yitaba Imana nyine nk'uko byatangajwe n'ubuyobozi bw'ikipe ya Police FC, ndetse yewe nabo mu muryango wa Mukonya nyine uyu mukinnyi wakinaga muri ba myugariro mu binyuma nyine b'ikipe ya y'umujyi, ikipe imwe muzikomeye cyane hano mu Rwanda. Ngiyi yabaye inkuru mbi, yabaye inkuru itunguranye cyane muri sport, kuko nk'abantu bakurikira sport nyine bahise bagenda nyine batanga ibitekerezo bye bitandukanye, ariko by'umwihariko batanga pole cyane kuri umuryango w'uyu mukinnyi witwa Mukonyi, by'umwihariko nanone ku muryango mugari w'ikipe ya AS Kigali, ariko no kuba sportif bakurikira ruhago ya hano mu Rwanda. Reka tumwifurize kugira iruhuko ridashira uno mukinnyi wa AS Kigali. Mu yandi makuru y'imikino ari kuvugwa muri aka kanya, tuve ku nkuru mbi, reka noneho twinjire ku nkuru zindi ziri kuvugwa muri sport. Reka nkubwire ko ubuyobozi bwa Rayon Sport buvuga ko umutoza mukuru azatangazwa mu cyumweru gitaha, ari nabwo azatangira akazi. Ejo hashize nibwo Rayon Sport yatangiye imyitozo yitegura umwaka w'imikino 2024-2025, aho imyitozo yagaragayemo abakinnyi bashya yaguze. Ni imyitozo yakoreshejwe n'umutoza w'ikipe ya Rayon Sport y'abagore Rwaka Claude na Mazimaka Andre, werutse gutangazwa nk'umutoza w'abanyezamu muri ikipe. Ni mu gihe iyi kipe itarabona umutoza mukuru, umuvugizi wa Rayon Sport Ngabo Robin yavuze ko umutoza mushya w'ikipe azatangazwa mu cyumweru gitaha, akaba ari nabwo azatangira akazi. Ati nago byakunze ko dutangirana na staff technique, tuzakorana mu mwaka utaha w'imikino yuzuye, kuko murabizi ko hari byinshi byagiye bihinduka. Murabizi ko kugeza ku itariki 15 z'ukwezi turangije, hari undi mutoza twari dufite twatandukanye, kuko ku mpamvu nyine twagiye dusobanura. Umutoza wacu mushya nabo bazakorana, byitezwe ko mu cyumweru gitaha aribwo bazatangazwa ku mugaragaro bakanatangira akazi. Agaruka kuri Ombolenga Fitina utaratangiranye n'abandi imyitozo, aruko nyine yavuze yuko ari ukubera ko yahawe uruhushya rwo kugira ibyo ajya gukemura mu muryango we. Ati Ombolenga Fitina ni umukinnyi wacu utakoze imyitozo kubera ko yasabye uruhushya bitewe n'uko hari ibyo yagombaga kubanza gutunganya mu buzima bwe bwite kugira ngo atangirane na bagenzi be imyitozo, ariko guhera ku munsi w'ejo azaba ahari. Imyitozo yakozwe n'abakinnyi 20 harimo
amasura mashya y'abakinnyi baherutse kugurwa ni ikipe yambara ubururu n'umweru, imwe mu makipe akomeye cyane hano mu Rwanda, barimo Ndayishimiye Richard, Niyonzima Olivier Saif, Nshimiyimana Emmanuel Kabange, Rukundo Abdul Rahman na Ndikuriyo Patience, nyine kubitabiriye imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport. Ni amakuru agezweho muri aka kanya, mwibusa gukora subscribe kuri wowe utarakora subscribe kuri Abu Wiz TV. Andi makuru tukiri muri Rayon Sport, nyuma yo kugaruka muri Rayon Sport, Niyonzima Olivier Saif yakoze imyitozo ya mbere muri gikundiro maze asezeranya abakunzi bayo ko agiye gukora ibishoboka byose bakongera kwegukana ibikombe bamenyereye. Ejo nyine hashize Rayon Sport yasubukuye imyitozo nk'uko nabikubwiye itegura umwaka w'imikino utaha. Imyitozo ikaba yarabereye ku kibuga cy'imyitozo mu Nzove nk'ibisanzwe, yarimo amasura mashya y'abakinnyi ba Rayon Sport iheruka gusinyisha. Nakubwiyemo Olivier Saif wayivuyemo mwaka 2019 ajya muri APR FC, bagatandukana muri 2021 ahita yerekeza muri AS Kigali yavuyemo ajya muri Kiyovu Sport yakiniraga kugeza ubwo ejo bundi yasubiye muri Rayon Sport. Niyonzima Olivier Saif yavuze ko yishimiye kongera gukorera imyitozo imbere y'abakunzi ba Rayon Sport yaherukagamo muri 2019. Ati ni imyitozo yagenze neza, niyo myitozo ya mbere nkoze, nishimiye kuba nagaruse mu ikipe, kongera kubona abafana bangana gutya mu myitozo. Ni imyitozo yagenze neza nta kibazo. Saif yavuze ko mu minsi ye ya nyuma atasoje neza muri Kiyovu Sport byanatumye abura mu ikipe y'igihugu, ngo iki nicyo gihe cyo gusubira mu Mavubi, kandi asezeranya abakunzi bayo ko azakora ibishoboka akayifasha gutwara ibikombe. Ikipe yambara ubururu n'umweru amenyereye gutwara mu myaka yashize, nk'uko yabitangaje mu magambo ye. Ati muri Kiyovu Sport hajemo ibibazo byinshi bituma soza nabi no mu ikipe y'igihugu nk'uko wari ubivuze. Umukino uheruka nabwo nawukinnye, ariko naje mu ikipe nziza, ikipe izamfasha gusubira mu ikipe y'igihugu, ikipe nje gufasha gutwara ibikombe nk'uko byari bisanzwe. Ndizeza abakunzi ba Rayon Sport ko ngiye gushyiramo imbaraga zanjye zose kugira ngo mfashe Rayon Sport kugira ahigera, imfashe nanjye kuzamura urwego rwanjye. Mu magambo ye Saif arimo aganira nyine n'itangazamakuru nyuma y'imyitozo ya mbere ikomeye cyane ikipe yambara ubururu n'umweru yakoze ku munsi w'ejo kwa gatanu nyine, ahita anatangaza ibintu byinshi cyane. Yavuze ko kandi abakinnyi ikipe yaguze abona ari abakinnyi beza, nibakora imyitozo bakamenyerana bazaha iyi kipe umusaruro yifuza, cyane ko ikipe ya Rayon Sport iba yifuza umusaruro mwiza, by'umwihariko ku bafana ba Rayon Sport bakunze gushyira pressure ku bakinnyi, ndetse n'ubuyobozi bw'iyi kipe babasaba bati mutugurira abakinnyi bakomeye, mureke tunakusanya amafaranga yacu, ariko mugure abakinnyi bazatanga umusaruro ufatika muri iyi kipe y'ubururu n'umweru. Uretse Ombolenga Fitina, abandi bakinnyi bose ba Rayon Sport yaguze nka Richard Ndayishimiye, Rukundo Abdul Rahman, umunyezamu Ndikuriyo Patience, Kabange bakoze imyitozo. Imyitozo kandi yagaragayemo abakinnyi bari mu igeragezwa nka Ishimwe Fison wakinyaga AS Kigali wananyuze muri APR FC nk'uko nyine amakuru yagiye abigaragaza. Niyo makuru y'imikino yiriwe avugwa cyane uyu munsi mu mikino ya hano mu Rwanda, by'umwihariko ku bakunda shampiyona ya hano mu Rwanda, ku bantu bakunda kumenya se mu ikipe ya Rayon Sport bihagaze gute, mu ikipe ya APR FC bihagaze gute, mu ikipe ya AS Kigali ho byifashe gute, nabaye bakinnyi bazanye. Niyo makuru yarari kuvugwa muri aka kanya, mwibusa gukora subscribe hano kuri ya Boost TV, kuri wowe utarakora subscribe, hanyuma ujye ukurikira amakuru agiye atandukanye abagenda avugwa hirya no hino ku isi. Njye nitwa Abu, reka nkushimire cyane.